Omwana agenda yikatiisa katiisa mu kajiji amugambira ati tewali tabu ate enyongo zazinywa iyo ubona umuntu nga twagira Mungu Foste cyangwa se umuntu nka Ingabire Vigitwari ari aho ngaho arimo arapfobya igihugu abeshya ibintu byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga kuri wowe nka Skaito wumva ibintu byifashe mu cyangwa se wumva byitwaye mute biriya bintu njye mbifata nka political manipulation impamvu mbifata nka political manipulation urabona imyaka yabo nibyo bahuriye nabyo nibyo bahuriyemo nabyo muri icyo gihe bafite imyaka yabo n'abantu babo baganiraga kuri ibyo bintu nibyo bagenagamo ushobora gusanga abo baganiraga ibyo bintu baritabye Imana impamvu mbyita ngo ni political manipulation ni ukubera ko ibyo bintu bari kubwira urubyiruko rwaka kanya twebwe dufite intumbero turi mu gihugu cy'amahoro twe dutangiye gukurira mu gihugu cy'amahoro turimo turarya turimo turanywa bro ubaka kanya njye ushobora kunkubita ifungo ryanjye nkaturuka mu biryogo ndi kugenda n'amaguru umufungo wanjye nkufite nkarinda ngera igasanze iwacu umufungo wanjye nkufite nta muntu unyambuye nta muntu nze niwe burabara nta muntu uje kumbwira ngo nkwe cyangwa ibikini biki niwe muntu washize imbere ya kamera nabwo akimara kuyikiraho bitewe n'ukuntu njyewe nari mfite voko nziza avuga ngo voko nziza bivuge voko nziza kubera voko nziza nari mfite urumva aricyo kintu nagarutseho abantu bamwe ntitwacyumva kimwe buretse ko n'abo bantu bashobora kuba banarimo mu bantu nabonye muri comment batagiye banyandikira ibintu byiza bambwira ngo uraje ngo nawe uhure n'ibibazo n'amakora agiye atandukanye abantu bambwiye ngo ibyo bintu uvuze ngo biraje bigukoreho nta kintu na kimwe ngiye kuri ngiyewe cyatuma navuga keretse navuze nabi igihugu cyanjye cyangwa se navugira urubyiruko Skaito kuri wowe uheruka ryari kubwirwa n'umuhungu ukagukunda ibyo biboro mberuka kera ningagari yago yari yahaye nimero yanjye ariko yago ntago yarazi ko umuntu nyine ari gahunda ubwo ni umuji nyine tujye amana twanamaze igihe turi kuryisho cyakoze yandishije show mana yanjye mukundana nyine oya narinzi ko nyine we yarandabuye ngo arashaka kumbera manager nyine ambwira ati Skaito ngenda kujyana Dubai wora akora ishusho rya danje wowe Skaito ati wora akora ishusho ngiye ibintu byose ndakwipevera urumva nawe yo muri kiragiye ubuzima bwari bukaze muri iriya minsi umukobwa yari igihe twagendagahana agahita anerekamo nk'agahenesi nkavuga ati ibintu ntabwo ubwo mayibobo zose zansanga kuri iyo tebo nkazibwira ati wa bawunsi umaze kuva wavuka Skaito umaze gucumita abana bagera kuri bangahe nari namukozemo akazi k'ubujana ayo rwago nawe ni nyayo igomba kuhagendera umva cyakoze yari kuyibabura iyo amara kunerekamo biriya bihenesi yari ari kumpamo yamaze no kunjigiramo za jigini he ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV na umuhungu w'abanyarwanda Jesus Mpanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda kazi iruhande rwanjye rw'iburyo ndi kumwe n'umugabo abantu benshi cyane bazi cyane urubyiruko bakaba bamuzi umusaza bamwita ariko umwana ubundi wo kwita nde njyewe amazina yanjye se cyangwa uko abantu banzi nyine uko abantu bakuzi uratubwira amazina yawe bwite iwajyaga wandika ku ikayi njye nitwa Hahirwa Basenga Timote amazina abantu banziho ni menshi cyane Timoteo mu rurimi rw'ikinyarwanda ni Timoteo ariko abantu banzi ubungubu nahinduye izina nsigaye nitwa Bishop Skaito cyangwa se Bishop Timote ariko abantu banzi ku izina rya Skaito wa bagaye Skaito akazina ka Bishop ko kaje gati akazina ka Bishop ni abantu banyimitse abantu baranyimitse basanze abantu ba pasiteri basigaye babwiriza ibintu usanga ari ibintu byo kugenda bikinakinisa besikoroka abantu bagenda bafera abantu urumva noneho bitewe n'ukuntu pasiteri rugagi buriya ni umuntu ugira ibitekerezo yaricaye areba mu bakoboye bose bari imihanda ubwo nyakwigendera Theogene yari amaze kukarenga ubwo ndavuga ubwo yari amaze kukarenga si ubu mu kinyarwanda kwitaba imana amaze kwitaba imana haravuga ati nta wundi muntu uzazimya icyuho cyiwe atari Skaito bituma banyumika kuba Bishop urumva rero ntabwo uzafata nka Yongwe utarigeze unywa ku nzoga utarigeze unywa ku itabi avuga ngo agiye ngo kujya kubwira abantu b'urubyiruko ngo agiye ngo kujya kubarabura unese ngaho mbwize ukuri nk'abapasiteri b'abafezi wirirwa ubona akasuku mbwira nk'icyo ntiyajya kubwiriza imihanda ariko usa nk'utubwira abapasiteri b'abafezi uzibuwe bari ni benshi cyane bavuga amazina nze kutagira bayongwe ba Claude urumva hari n'abandi njye numva amazina yabo mbona nakeneye no kumenya nirirwa mbona nta mupasiteri jyewe mani wa originari uza muri interview kuza gutwika nawe
uje gutwika ageze nk'umuntu mu pasteur utaruza gutse ese uraza umbwira ngo ngo ese skaito kuba warabaye bishop simwe mu nzira nziza zo kugira ngo uje wiba niba amaturo njewe se niba amaturo ntawe nakibabwa abantu bazayanzenera none se nimba kubita njewe rega abara abapeti barya imifungo myinshi ubu ninjye kubwiriza umwana uwanwa igikete urumva umwana se n'igikinono ni mugu najya gufata umwana wiyinjectaga urumva najya gufata umwana wirirwa ari gusinifinga amaprakete nka miliyoni urambwira ngo umupeti ntago ari njyewe azumva umupeti ninjya kumwigisha ngo ati peti nuva muri izi game uzajya muri deal z'ingagari nawe ugafate none se ubwo nawe watangira kugenda ugira mwuka wera akagukoreramo cyangwa biracyarabonerwamo na satani se akubona ngo mwuka wera akora mu bantu bakavuga mu ndimi oya nabyindimi njye njyewe nzabwiriza abantu muri slang urumva kandi abantu bazanyumva ariko nimara kubona nanjye abantu natangiye kubinjiza mu murongo indimi za slang nzazirika kuko urebye mu ntumbero zanjye ndashaka kwigisha urubyiruko uburyo rugomba kurivinga anti drug rugomba kurivinga ma drugs urumva rukajya mu buzima bwiza ari jambe jo wundi navuze abantu bari commentingaho cyane baravuga ngo ibi bintu Skyto yavuze ngo bishobora gutuma hari ikindi kintu bishobora kumukoraho ariko ibyo bintu navuze njyewe hari impamvu nabivuze bitewe n'uko njye nakoze investigation yanjye njye nyangira amahirwe yo kwiyongoza ibi bintu by'ubustari ibi bintu byo kumva ngo uri umustari ibintu nk'ibyo ngibyo ndabirekura ndavuga atereka ngere imihanda ngere nko mu nkunda amahoro ngere Nyabugogo ngere no mu Biryogo none ngewe ngende mpure n'ababajama banje twahuraga bo kugasima kuri street ngende nganire nabo njye abaji nagiye nganira nabo bari kugenda bava mu ishene mura n'ababire bari bavuye ku kiwanja mura n'abakobwa bari bavuye idride bose turaganira none numva ishaza rya mbere bafite ku mitima ni ishaza bafite ryo kumva ngo ngwarengo sky ngo mwana nguzi ngo kugira ngo mwana nguzire weed ubwo ni muri za slang nyine baba kukaniriza ngibaza ngo kuguzira ngo kushineya narongewe iyo ngiye ndi kuganira nabo bakobwa nyine ngerageza kwisanisha nabo kugira ngo numve understanding zabo numve n'imitekerereze yabo numve n'ikibazo bafite muri bo ubwo ho kugira ngo nzabo nibyo bintu ibyo ngiye nabwira abantu kuko urumva ari nk'umuji ubukoresha nk'ubu warakoresheje nk'ibyo byabwenge byinshi atari ubyiteye nk'ubu hari umuji wundi nawe twateye story arangije arambwira ati Skyto ibaze njyewe kugira ngo nisange imageragere nzira bino biboro byo gukoresha ibiyobyabwenge ati njyewe nta mama ngira mama wanjye yarapfuye nakuzwe nderwa na muka data ni mukasi yego ati noneho mani njyewe mu rugo basha papa wanjye yashaka kumfasha muka data akabana akumva yuko abana biwe ari bo bagomba kugira ute kujya hejuru noneho ndangije secondaire barambwira ngo nzajya kwiga muri university mukadata arabyanga aravuga ati nimbe iki umuntu uzajya woza imodokari zo mu rugo n'ibiki kandi vya afite ibiceri ati nimba baramukubise ceceka icara wige nimba baramukubise ibiki n'ibiki ati simbiza ati bro ati nanjye rero ibihano nabatayimo iyo nabonaga amaze koza imodokari zo bacumutse naba n'ubundi amafaranga banze kuyandihiramo ishuri n'ubundi nindamuka nkoze na konti karemera n'ubundi bazancisha ko nayibye ati nanjye uko bazajya bava mu rugo bazajya basanga hari ikintu kimutse cyagiye babishinja abazamu ati ubwo nanjye umusiri nacungaga umuzamu nimba umuzamu umukinishije dirunga ngo ati we zamu tugiye kurya ifurati uvuga yuko utazi ibyabaye ntagenda nkagutuza umukozi akaryaho make na zamu akaryaho make nkababwira yuko ari uko byagenze ubwo umukozi yabona bimaze kuba ikibazo kubera ko viye bamuhaye ceceka mama yaka kaza mukadata kaza kisaza akavuga ati ndabizi ni wowe wabikoze yamara kwisaza ubwo nanjye ikintu nakoraga uko bagendaga narabasehuraga nkabasehuraga none bimaze kurangira maze kubona mu rugo maze kubahombya nta kintu bari kwitaho uko mbibye bagatangira kugura ibishyashya ndavuga tereka ntangire kuzajya nsaka n'utwo mu bandi none ovye nanjye muhombereza ati ndabona ibyo mpombya mu rugo atari byinshi atahubwo ninangira kujya mu gasozi nzajya mbabwira ati kwa papa ni hariho mujya guteza ingaro bitangira gutyo umukobwa yagenda akora ibyo bintu birangira azajya muri gereza akavuga ati none ngewe ibyo nibye mu gasozi bakamfata mugende mufate paparaza byishyure hari uburyo usanga aba bakobwa nubwo biyahuza ibiyobyabwenge ari ubuzima baba baraciye mwese wumva ariyo solution nyine ya nyayo yo kugira ngo umuntu abashe kuba yava mu buzima arimo ntabwo ariyo solution ya nyayo ikenewe ni ukugira ngo minisiteri y'urubyiruko urumva
bagerageze urabona n'ubu vacances sirangiye hari ibintu byajyaga bibaho kera sinzi nimba ubizi wajyaga wumva ngo ngo spectacle ibintu byabaga mu mirenge wajya kubyumva ukumva ngo umurenge w'uyu nguyu ngo wamuritse abantu ba traditionneri ngo wakoze ibi n'ibi n'ibi ngo abana bazi za danse moderne ngo bakoze ibi n'ibi n'ibi ugasanga ni ibintu byatumye urubyiruko ruba bize muri vacances ariko bakakanya uretse uzabyumva uzareba nko muri iyi minsi abana si basubiye ku ishuri uzajya wumva ngo umwana yasubiye ku ishuri ari kubyara byagenze gutya utaruzi kunoneze nka mu rubyiruko kandi wenda wa social media influencer kuki mwibwe mutabikora ahubwo mujye kwaka inkunga mu mirenge yanyu ibyo bintu warabigerageje mu murenge wanyu ngo babyange ni campaign njewe natangije kuva nawe warabigerageje mu murenge wanyu barabyanga ntago nari nabigerageza ariko nanone mu mirenge ubundi mu mirenge ikintu bigenda hari umuntu ukwiriye media si baba arise yego none se abo bantu nimba bashinzwe media iryo ntago ari kosa ryanyu umuntu ushinzwe media nimba ari kubona ndi umu social media influencer abona ndi umwe mu ndi kiyoke ajya me ndi umwe rubanda ndi umuntu wagakwiriye kuba naganiriza urubyiruko nkabwiye ati murava muri ibi muzakora ibi n'ibi ibyo ni ibintu bagakwiriye kuba uwo muntu ushinzwe media hari igihe kubera look yawe nanone badashobora kubyemera hari ukuntu bashobora kubireba bari uburyo wiyogosheshe wowe wiyogosheshe neza ntabwo navuze ntabwo ngiye navuze ku bwanjye ku giti cyanjye ariko bareba look nyine y'ukuntu ugaragara ugahita ubata uyu nguyu kugira ngo noneho abigishe kuva mu biyo by'abwenge urabona iyi look yanjye uretse gato iyi look yanjye urabona imeze nge n'ukuntu nabonye wakaraze nakaraze wakaraze urumva umusatsi ugeze no gupfumuraho amatwi yaraziba urumva nshobora kuvuga ko nibura ipake y'intore imara ku munsi ngendeye kuri jyewe ni wowe ngendeye kuri jyewe si kumbwiye se reka rero nkubwire iki kintu hari ikintu cya mbere mugomba kwirinda ikintu bita physical appearance ni kimwe mu bintu byica ubuzima bw'abantu kugeza naho ibi bintu bidateze kuva mu mitwe y'abantu bro banza umenye ngo uyu muntu ikintu kimuturuka mu kanwa wowe ntabwo urareba umuntu ugahita umenya ko ari umuhwere ari umuhwere biterwa n'uburyo namubonye hari umuntu ubona nyine nawe ugahita uvuga ati uyu muntu nyine ari uburyo atagaragara bro nta muhere ushobora kwambara invertebre nk'iyi ngo yambare isuti nk'iyi ngiyi aba ari kuri look imeze nk'iyi ngiyi bro icara wige usuka uko wambwira ngo njye mani ndi umu social media influencer ushobora kuba wabwira urubyiruko uretse no kuba nabwira urubyiruko n'abantu bakuru njye nababwiza ukuri nka nababwira skate wagarukiye mu kangahe njye nagarukiye mu wa gatandatu secondaire wize ibiki nize computer science and management ku gihe kigo nize kuri apasi aho narangije nawe hamagara senkware nimba ufite nimero y'umubaze nakubwira diplome yanjye ngenda nanatsinze njya kwiga imudende nzira ibiboro bya tatuwaje kuko lecture waho ntabwo yakundaga ibiboro by'amatatuwaje batwirukananye badusezereye njye n'abandi bajinga bangaye kubera urabyumva twatangiye kujya muri universite twambara amadeshiri ari ibintu nyine tugenda twumva ko tugiye muri universite dusezeye iniforume njye nagira ngo ni ibintu kamara yo gusirimuye asirimuye akakwigisha umujyi nyine kamara akakwigisha uburyo bwo kwambara akakwigisha umujyi njyewe niko njye narimbizi wowe niko wari ubizi avuye ku mazi ejo bundi ndamwicaje ndamwigisha ejo bundi ko yazaga ari umupaparazi atazi wagwani kamara iyo atavamo iyo kamara adahura nanjye bakakanya mwari kuba mumuzi ntabwo yari yararangiye mu bintu by'ubupaparazi ubuze kuko naramukabonye interiviyu ibi bintu turi kuvugana naramukabonye interiviyu uretse kamara uretse wari wakwigisha akazi none se uretse ngo baze ngiye kubwira ikintu kimwe kamara n'umuzi ari umupaparazi ndamuzi njyewe nzi ndi iki ndi umuzungu uzahinda umucuruzi w'imyenda sicyo kintu nzi ubuse ubu yigishije skype cyangwa naramusirimuye kandi ariwe wakwigishije kuvugira kuri za mikorofone yigishije kuvuga kuri mikorofone uzi ko bwa mbere nungwa mikorofone bwa mbere njya imbere ya kamera ubwo tujya kuvuga umuntu wanshyize imbere ya mikorofone bwa mbere nashimira umujyi wari ufite agacaro bitaga bamwita nde baby stone bamwita baby stone ni umujyi ntago ari uwo niwe muntu washyize imbere ya kamera nabwo akimara kuyishyiraho bitewe n'ukuntu njyewe nari mfite voko nziza avuga ngo voko nziza bivuge voko nziza kubera voko nziza nari mfite urumva kubera voko nziza nari mfite bakita ihita mfata bakita akimara kumfata afurimakisi itangira kunyinisha akadenesi bagenda bankoresha uburoko bari kunijyamo akazi isibo yahise yaduka isibo ikimara kwaduka irene muri inda bitewe n'uburibwe twari twaragiranye za kokomanya nyabugogo hari icyo aravuga ati kiriya cyane ndi kubona yarakwambuye imyenda se oya kandi njye nari umukozi wiwe irene yigaga muri universite kuri kisite njyewe nkoranga muverisi urabyumva
ubwo none hire narangije ashira mu nyirabwenge aravuga ati iki cyane kiri gutwika ni gute nta gikaba nkakizana kuri televiziyo dutangira turi gukora kuri boro bita Philippe 250 ariko ari ibintu biraho ngaho nyine ari kwa gutwika ariko the choice kimara kuza bakimara guhindura ibintu babyise the choice nibwire ne yambwiye ati skate ahantu ari modiro uraza gukatira bira biganiro ba bakti birirwa bagutamo na ba Justin Migeri birirwa bagutamo uze mwereke diru yahantu zaje wenera ibiceri ati sibodere ifite ibiceri intervision cyakimeze neza waje na kuwa wavuye kugituka ajya ku muntu ubwo urumva nange nyine ifite ubukene narakubiswe niberaga muri cebese n'igihura na Irene nyine hatangira kunyereka wagwane ubwo Irene tuba turatwitse ariko nabayago batangiye kundwanirira ameze nka Boateng none iskay tu ashaka kubaza ikibazo cy'amatsiko urumwe mu bantu akenshi na kenshi bajya banageragezwa kujyanwa mu bihugu byo hanze nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ahandi ukabyanga bitewe n'ukuntu ukunda igihugu cyawe cy'u Rwanda sibyo ndagira ngo noneho utubwire iyo ubona umuntu nka twagira mu ngu Foste cyangwa se umuntu nka Ingabire Vigitwari ari aho ngaho arimo arapfobya igihugu abeshya ibintu byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga kuri wowe nka skate wumva ibintu byifashe mu cyangwa se wumva byitwaye mute biriya bintu njye mbifata nka political manipulation impamvu mfata nka political manipulation urabona imyaka yabo nibyo bahuriye nabyo nibyo bahuriyemo nabyo muri icyo gihe bafite imyaka yabo n'abantu babo baganiraga kuri ibyo bintu nibyo bagenagamo ushobora gusanga abo baganiraga ibyo bintu baritabye imana impamvu mbyita ngo ni political manipulation ni ukubera ko ibyo bintu bari kubwira urubyiruko rwaka kanya twebwe dufite intumbero turi mu gihugu cy'amahoro twe dutangiye gukurira mu gihugu cy'amahoro turimo turarya turimo turanywa bro ubaka kanya njye ushobora kunkubita ifungo ryanjye nkaturuka mu biryogo ndi kugenda n'amaguru umufungo wanjye nkufite nkarinda ngera igasanzi wacu umufungo wanjye nkufite nta muntu unyambuye nta muntu nza niyo barabara nta muntu uje kumbwira ngo nkwe cyangwa ibikini biki urumva ukanasanga none twebwe ari n'ibindi bintu twe tuba twarize bigiye bitandukanye byo ku buryo njye ushobora kuwankoraho nkagira uburyo nakidefanda nakitabara navuze induru nkaba nanatabarwa n'ibikini biki aricyo kintu nagarutseho nagarutseho abantu bamwe nitwacyumva kimwe buretse ko nabo bantu bashobora kuba banarimo mu bantu nabonye muri comment batagiye banyandikira ibintu byiza bambwira ngo uraje ngo nawe uhure n'ibibazo n'amakora agiye atandukanye abantu bambwiye ngo ibyo bintu uvuze ngo biraje bigukoreho nta kintu na kimwe ngiye kuri ngiyewe cyatuma navuga keretse navuze nabi igihugu cyanjye cyangwa se navugira urubyiruko hari abantu benshi badafite uruvugiro rwo kuvuga nk'aka kanya ndagushimiye kuba uvuze ati skaitu reka nze tuvugane nuko nawe impamvu uba utarutse abo bantu bose uziranye n'abasani nka miliyoni uziranye n'aba social media influencer barenga igihumbi barenga bangahe ukavuga ati reka nganire na skaitu nuko kubera ko nawe hari ikintu cya mbere uba wamaze kunyezeramo ibintu rero kubera guhura n'urubyiruko nkagenda nganira narwo nkumva ibitekerezo byarwo none naravuze ati se nimba narageze amahirwe yo kuba nshobora kuba nagira imbere ya kamera cyangwa se nafata mikorofone nkavuga kuki ibi bintu ntabivuga byaba na ngombwa icyo gitekerezo cyanjye minisiteri y'urubyiruko iramutse icyumvishe hari icyo bende bishobora kuba byakosora buriya hari igihe wivugira ukabona ibintu byawe bikubyariye umutwe kuri wowe ku busabe bwawe ku busabe bwawe umva hakorwa nk'iki njyewe numva urubyiruko ruri kugenda runywa ibiyobyabwenge aho ubicuruza byo akwiriye guhanwa kuko urumva n'ubundi nawe ameze nk'umukira ameze nk'umwicanyi bro nimba ushobora kuvuga ngo mu nzu yawe uhafite imifuka 50 yuzuye urumogi cyangwa se ufite ibiro 300 bya za kokayine n'ibyo byamugo uri kubihereza urubyiruko uri kurwica ariko njye numva uwo muntu bafashe arunywa bafashe ari gukoresha ibyo biyobyabwenge bagakwiriye kubajyana muri izi gereza z'ingororamuco bakumva ibyo bitekerezo byabo minisiteri w'urubyiruko akicaza urwo rubyiruko rukoresha ibyo biyobyabwenge bakaruganiriza kuko musa urebye ikintu nahereye nkubwira ngo muri iyi minsi nk'ivakansi nubwo irangiye mani iyi arena yubatswe yego arena duhora tubona habayemo ibitaramo Bruce Melody yaje aririmba Skaito yaje aririmba Bushari Ishkevin ibikini biki ariko hakwiriye kuberamo nk'inama bakavuga ati urubyiruko uyu munsi itariki niyi uko bajyaga batanga amakwasiteri mu mirenge hehe na hehe bakavuga ati mu mirenge urubyiruko rwose ruri muri vakanse kwinjira muri arena n'ubuntu hari abantu ubaka kanya hari urubyiruko ruzi ko kwinjira muri arena ari amafaranga kandi bavuga ko ari inzu ya entertainment nimba ari inzu ya entertainment ntibavuga ati basi urubyiruko tugiye gushora aya makwasiteri n'ubundi zirahari igihugu zirazemerewe zirahari bafata urwo rubyiruko bavuga ati uyu munsi turahurira muri arena natwerega urubyiruko rukeneye kugira ngo minisiteri minister of the youth minisitiri w'urubyiruko afate ijambo
aganiriza urubyiruko benda batoranyemo intyoza muri buri murenge bavuga ati iyi ntyoza bitewe n'utugarutu n'utu ngutu yaganiriye natwo twaturanyijemo intyoza yumva ibibazo by'urubyiruko rekize basi ivuge ibibazo by'urubyiruko ntabwo wafata mikrofone ugenda uvuga ngo urubyiruko runurufite ibibazo binibi nibi bahereze wa muntu w'intyoza udategwa uri buvuga ijambo ku ijambo azavuga ati urubyiruko rufite ibibazo binibi mu murenge uyu n'uyu urubyiruko bahere mu karere bahere muri benda bahere mu ruture tugize umujyi wa Kigali bafate Nyarugenge bafate Kicukiro bafate na Gasabo batoranyemo abantu bagomba kugenda bavugira iyo mirenge murare n'abagiye bavuga ngo intyoza wo mu murenge wa Nyarugenge intyoza wo mu murenge w'uyu n'uyu wa Nduba wahe na he wa Gisozi na he bagahanahana icyo gihe za depression urubyiruko rufite rwagakwiri narwo rwakisanga ruri mu bantu mwaka kanya urubyiruko rufite depression bwo kuba iwabo bari bafite etage imeze nk'iyingiyi turi kureba mu maso yanjye ejo iwabo ugasanga bari kuba muri cadastre akaba afite isoni zo kuba yahura nanjye avuga ati skyte uko muza aba muri cebesi iwacu tuba muri cadastre nka skyte tuzahura bigende gute ariko akaba yabona imbaraga zo kumvugisha ari uko amaze guterekamo ibibaba amaze kwiyenjekta amaze kugera gutya nange yo duhuye ndamubaza tse mwana amafaranga mu yakureye kunywa izo swing akambwira ati mwana ni bwa busigarizwa bw'iki bw'imvumo bwo mu rugo eh ati twarababaye urumva izo renga abakobwa rero bakubwira abakobwa bafite depression that's why njewe ikintu cya mbere kimbabaza kakanya mbere wajyaga wumva ukumva nka muri percentage z'urubyiruko ruri mu magereza z'abantu bari mu magereza n'abantu bakuru ariko akanya nuko investigation ukazenguruka mu magereza urasanga urubyiruko ari bo bantu ba mbere 60% urubyiruko nirwo rurwizingiye mu magereza hano ni kuri Kasuku Media ubutumwa bwawe ndabizi neza ko buza kugera kubo bureba umva yo skyto hari ibintu njya kumva nkumva mujya mu mwivugisha wowe na ntuza na wowe na mushuti wawe kadasohoka kamara yego ibintu mujya mwivugisha by'ibigande iyo story yagenze gute y'ibigande eh hari biriya biboro tuba twivugishwa biriya biboro harya muvuga gute biriya tuba twivugisha ni biboro nyine tuba twivugishwa nyine biriya byo kugira ngo dukore story za for fun ibintu byo kugira ngo twisekereze abantu ariko njyewe hari biboro nyine nabonye ubwa mbere iri kumwe namwe wowe na kamaro muri kumwe mwavuga gibora ngo twaragiye ngo umwana agenda yikatisa katisa mu kajiji amugambira ati te wa litabo ate nyongo za zinywa iyo story yageze bitse ngende njya wenda uganirize ku nyarwanda aho kurikira iyo story byagenze gute biriya ni ibintu nyine twicaye turavuga ati abantu kugira tujye tubayaza mu buri hari ukuntu abantu bafite depression hari abantu baba bari mu ngo zabo man ari nk'umuntu akakanya nabonye iterambere risigaye rigezweho mu gihugu cyacu ndetse no mu bindi bihugu by'amahanga abantu basigaye bagira amateleviziyo ya smart view ugasanga nk'umuntu nimba yararwaye za diabete cyangwa yararwaye izindi ndwara ari kwa muganga bakubitaho nka chaskai tukiri kubwira ati wapakaye wowe wafikwane mbora umbwire ibi n'ibi mwagenda mukubita bya biganda ati the bomb clat wa kwani mi pipa ni zo basket in the house in the building the cover umwana agenda yikatisa mu kagi yakubwira ngo wabagaye umuntu rero yabyumvise yaba rwawe bagimane ahita hamurutsa ewa ahita agenda eh skyto uretse gatowe hari ikintu nibutse skyto kuri wowe uheruka ryari kubwirwa n'umuhungu kagukunda ibyo biboro mberuka kera ningagari yago yari yahaye nimero yanjye ariko yago ntabwo yarazi ko umuntu nyine ari gahunda ari gahunda ubwo ni umujyi nyine tujye amana twanamaze igihe turi kurya isho cyo koze yandishije sho mana yanjye mukundana nyine oya nari nzi ko nyine we yarandabuye ngo arashaka kumbera manager nyine ambwira ati skyto ngenda kujyana Dubai wora akora ishusho rya danje wowe skyto ati wora akora ishusho ngiye ibintu byose ndakwipevera urumva nawe yo muri kiragiye ubuzima bwari bukaze muri ra minsi umukobwa yari igihe twagendaga na gahita nerekamo nka gahinesi nkavuga ati ibintu ntabwo ubwo mayibobo zose zansanga kuri iyo tebo nkazibwira ati wa bounce vure maka yabo kite nuhuwa ngo wowe wagize amahirwe yo gukundana n'umuhungu ewana ntabwo nyine twakundanye ntabwo nari mbizi ntabwo nari mbizi ariko nyine muri mayibobo nari nje wagize amahirwe yo guhura n'umuhungu yego ewana kabisa ikintu cyansekeje bwa mbere twari turi aboro kuri hoteli aboro mu mujyi hari n'abantu bo muri entertainment tuba turasangiye tumaze gusangira hari hari umumere uhicaye ahantu arangije uwo mumere nimba ari uwo muri famiye yiwe arangije araza aramusuhuza
araza muvuga mwizina bitari ngombwa ko ndi buvuge arahungira bite ni byiza ati se Sky 2 uko muri kumwe none bimeze bite anje arumbwira ati ka Sky 2 ndashaka kugasayika narangiza nkagatereka hejuru tikarakapeti burana rakabonye mbona hari uburyo nagaforuma nari ubwumva mu mere ababwo bari baziranye nyine sizi ukuntu nari nturutse kuri toilet kwakunda uri gukaraba ura mu mere ahita ambwira ati se uriya muntu muri kumwe muri azi ntabwo atura ni manager wanjye uragiye kunama imifungo uravuye avuye hanze avuye muri Amerika uragiye kunama amafaranga yanye Amerika agiye kumindurira ubuzima aramwe ati none se ko cyakiriho rwa rusize nabonyanaga mutuntu ubu ntabwo uriya muntu ari bugusambanye ntabwo esemere ari bunsambanye gute atari umugore atari igiki uriya mugabo ngo njye turaziranye ngo ni uwo muri famiye yifite ikibazo cy'ubutinganyi ati rero mbabajwe nawe yuko utari bugire ute ashobora kukuryamana ashobora kukurya kantu kandi wowe uri umupeti nsanzwe nkurikirana natwe urabizi natwe rero hari defo tugira zo kutihangana bya bindi byacu by'ibisazi ushinzwe kwanza guyinyweye wapi nyinywa ikibazo kimara kumbwira ibyo bintu se sha ugira ngo nanatekereje kabiri wenda ko rino nari no gupfusha twanagera no muri cemba n'iryo fungo nkaryisasira wabaye narese nkungura abantu bari baraho nanjye bandangiye kumutuka ibitutsi nka miliyoni bamubwiye ibitindi gasani bandamututse bya bitutsi byacu urumva kera hari ukuntu nyine narashaka najyaga ntukana ibitutsi bitameze neza bya gishumba banangiye kumutuka kabari kose kabakarahuye ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo byose nyine ehwana mbanangiye kubimutuka umusa uzi umukobe mukamura kumubwira ibyo bintu abakobe bahise bashaka kumukoma babarara bacu nyine ubwo twari turi hariya muri RN hariya za muhima niki bashaka kumukoma bashatse kumukoma ndangije rero ndababwira ati mwana ingagari mu muyireke iyo yicumukire ubwo urumva na polisi yari yaje kuko ibintu byari bijemo akavuyo hari umufandere nashimira cyane ebana wese unyinjiza modoka yarambwira ati repeti hakugira uteza akavuyo hano n'ubundi amafaranga nashakishwa uriya muntu akugera kurangiriza ubuzima hejuru yo kugushukisha nkagiye kugupromotinga ibi byose yakuguriye mwihorere ariko nanjye sinaviriyemo aho kuko urumva nanjye nari namujyanye ahantu ngomba kumufata nimba icupa ryari riri kugura nimba icupa rigura 35 nahitaga mbwira serivere ati umuhe gita nawe mubarire 80 nari namukozemo akazi k'ubujana ayo rwago nawe ni nyayo igomba kuhagendera umva cyakoze yari kuyibabura iyo mara kunterekamo biriya bihene sara ari ku mama yamaze no kunjigiramo za jigini he sha umva none se ntanu wenda wowe umwice aho ngaho mwana somanaga gake gake anagukora ku kidudu gake wapi nyine ari uburyo bari abaji bafite wagira ngo bafite uburyo nabo ari abameni nimba hari abantu ba mbere nzi bazi gutereta n'abatinganyi ibaza umuniga utana kubwira ngo muhe bizu ariko agatangira kukwereka utugeste uzatinya umuniga muzajyana ahantu agatangira akajya kubwira baguhe agashotsi wambwira ati ibi by'amashoti nge simbishaka abaduha icupa rirerire ntaribe oke Sky 2 urashaka iki mu buzima nambwira ati waretse tugahamagara ibyana no Sky 2 hari ibintu dukwiriye kuganira hari iterambere ukeneye kugeraho bitari ngombwa yuko wivanga muri kondisiyo z'abakobwa bica ubuzima bwanyu uracyari urubyiruko hari ibintu nkeneye kuganira nawe byimbitse bitari ngombwa nkavuga ati icyo koze nahuye n'ingagari mama ya kesha none yarandaburaga uburyo agiye kumindurira ubuzima umenya agomba kuyimenya none yarandaburaga akambwira ati Sky none hari ukuntu bagira utujwi two kuza kubwira ariko hari akantu yagotwagamo hari akantu yagotwagamo agahita ambwira bebe nkahita ambwira ati no ntabwo nitwa bebe ngo no ngo nyine nk'iyo ndi kukureba uburyo uba umeze mbamo umeze nk'akabebe nkakosha ibi bisatsi byawe ndabona atari fureshi ndakujyana kuri sero none zigahita ngo bari kugira ikibazo cy'amatsiko kubona bamaze kubyemeza neza mu itorero rya ADPR urumva ndetse na Anglikani dukoneje ubundi ibendera ryazamuwe abantu bose bahari imbaga nyamwinshi ku munsi wo ku cyumweru ibendera bararizamura ryemeza ko rwose abatinganyi babakiriye wowe ku mana wemera nayo se yaba ikwemerera ndetse ikanaguha n'uburenganzira bw'uko bibwirizwa mu rusengero njyewe imitekerereze yanjye nawe n'ibitabo nasomye n'abantu nagiye mpura nabo nibyo numvise rega umuntu yahuye n'abapasiteri benshi ahura n'abahanuzi benshi yiga n'ibyigisho byinshi njyewe nemera yuko ibi byose biri kuba hari ijambo nemera yuko ari ijambo ryigeze kuvugwa muri bibiliya niko nubuka ahantu rituruka bavuga ngo mu bihe bya nyuma hari abazaza bababwira ngo ninjye ubatumye gusa ntimuzabemere bazaba babashuka
turi mu bihe bya nyuma rero yuko ibintu byose bigomba kwemerwa kuko ibi byose biri kuba ni ibintu byagiye bihanurwa mbere ntago nari nzi ko tuzajya tujya kwivuza dufite amakarita ntago mbere na understandingaga yuko uzajya ujya kwishyura wishyure kuri mobile money uzajya ujya gutega kwa sterling utwara amakarita ibyo bintu byose nibyo twumvaga batubwira ngo ni bya illuminati ngiye nkagirute simbyemere ariko ngarukiye aho ngaho gati ngiyewe ntago ari ngombwa yuko nshobora kuvuga ngo abatinganye ibi nibi ngiye na nize nziranye n'abagiye twiga no muri primaire hari abajama kabisa nari nzi babatinganye abapeti nyine bifitiye imico ya gikobwa twabitaga bacyabakobwa bacyabakobwa babagaho muri primaire n'ibikino bike ntago na blaming umuntu bitewe n'uburyo yibereho kandi imisemburo y'abantu iratandukanye nge nimbi umusemburo wanjye ari ukuvuga ati mbonye urwana rufite weze rumeze neza nkumva nta rucabayinga iyo niyo miterere yanjye mu gihe ari n'umuniga rero wifitiye imiterere yo kumva yambona akavuga ati ngiye kari agatoso ndumva rwose nakimatatoraho ni imitekerereze yiwe ubwo rero njyewe ikosa ry'umuntu niyo nshuti yiwe uzahura n'umutinganyi akamukubita injuga yiwe atazi kwikontora akamwimatatoraho kazi yake ubwo nanjye nimura n'icyana cyayagaye kikanzanira umupene nzawupenengeza dasosa uretse ko naranashatse ubu ngubu ndaraniyambariye n'ubusa anytime none se karongo reka mwebwe wenda baba mwarashatse wenda nk'umudamu ari mu gihe cye cy'ukwezi ukumva ushaka gahunda ari ugerageza undi mwobo ndihangana gusa sinakigira umwere reka mvugire rubanda ndeke kwivugaho njyenyine muri rusange urebye igitsina gabo ukuntu duteye turashukwa cyane turashukwa cyane kandi urabyizi twebwe turi na twarayagaye mu mitwe yacu abagabo urumva hari igihe cyane ibyana by'iyi minsi nabyo biri kuri bunuzesheni ya danja hari igihe ura n'urwana narwo rukaza narwo rwakubunurije ugahita wumva santima ziraje ukavuga ati iki cyana keretse ngitayemo wagwane nacyo rero iyo ukibajije ngo bebe uramutse umaye umupene byagenda wa neza nacyo kikakubwira ati bebe don't worry ubwo nanjye umupene nawe upenengeza bitewe ukinjirayo vuba oya ni gahunda gusa nshobora kwikingira nkakoresha agakingirizo ariko nabwo nyine namaze guterekamo inkurubindi hari igihe byanaraye wagwane gusa nitambukiraga tukuganira nyine mu rwego rwo kugira ngo mwakabyarawe ari ibintu numva agiye ngahita ngira ubwoba skyt tugera tugana ku musozo rero ngira ngo wabibonye ko uwitwa Titi Brown hari post yasohotse ivuga ngo Titi Brown akeneye ubuvugizi akeneye justice yego so ndagira ngo wenda wowe ku giti cyawe nka skyt nawe ugira icyo ubivugaho nyuma yo kubona post nk'iriya njyewe rero ukuntu bimeze hari ibintu bya mbere ntajya nivangamo najya nivangamo nanakunda kwivangamo kuko urumva njye nize computer science and management ari biboro twigaga muri accountant bita law ibijyanye n'amategeko yes mu mategeko baravuga ngo nimba itegeko rikiri gukurikirana uwo muntu ugomba kwirinda kugira icyo uvuga kubera ko nta burenganzira ufite bwo kujya kubivugaho impamvu aka kanya nta kintu nabivugaho ikirego cya Titi nakibonye nk'uko ushobora kumva ngo skyt umwari mwicaranye aka kanya polisi irazi mwambika ipingu aragenda utazi icyo azira kandi twari turi kumwe aka kanya urumva njyewe aka kanya nta kintu navugaho uretse kuba ari urubyiruko mugenzi wanjye nshobora kuba namusengera ku mana nkavuga ati mana uriya mupeti ni umupeti flere ni umu young generation yari afite tara nziza mana mugende inyuma nawe akugende he mugenda imbere nawe kugenda inyuma uretse kuba namusabira imana kumugisha nkavuga ati mana uko wakuye ba Meshake na Bedenego mu nzu y'imbohe mbabarira uyu muhungu wanjye nawe umukuremo nta kindi kintu nakora uretse kuba nabibwira imana yonyine ngo izamukure arantu kuko si heza imukure ha igisuzuguriro kandi nimba nicyo cyaha yaragikoze imana ikimubabarire imana irebe ukuntu yambika abantu ibipapuro mu maso bari abashinja icyaha n'abagenza cyaha ibambika ibipapuro mu maso uramupeta soka ze mu kazi nta kindi kintu narenzaho ku kijyanye n'icyo amategeko yagennye kuko sindi umujaji urebye nge n'ibintu byo kujya mu bintu by'abantu mu birego by'abantu sha musa ni ibintu bigoranye cyane kugira ngo mpfe kwinjira mu kibazo cy'umuntu narigeze ngitangira wenda naza nkabivuga ku marangamutima yanjye nkavuga ati Titi yari umwana mwiza nkabivuga gutyo kubera ko urumva impamvu aka kanya nta kintu najya kubivugaho Titi ntago nigeze musuriwe sibyo nta icyo cyaha cyabereye sinari impari naho ibyo bintu byabereye ntago byari bihari ni nk'uko aka kanya buriya
physical appearance nibyo natanye nkubwira ngira shukana wakanya dushobora kuganira uri kubona nge ndu murara ari nge mwana mwiza cyangwa se ukambara ndu mwana mwiza ari nge mwana mubi dushobora gutandukana hano nkaka kanya ugasanga nge zari akubwi nge sobenda ishobora kuba yarananiye nkagira nkari imbere nkabona ingagari yifite nk'igikapu kirimo laptop ibiki nkaba ndakiriye kubera uburyo nakwiyorobitseho nakweretse ko ndi umwana mwiza ejo bamfunga ugatangira kuvuga ati Sky tu ni umwana mwiza kandi iryo kosa nararikoze cyangwa se hakaba hari n'abantu badutse babanza abantu baradutse abantu bashinja abandi bantu ibyaha hakaba hari umuntu w'umukonkira wawe umuntu kwanga ashobora kugenda akagushinja ibyaha utanazi ariko nizera yuko amategeko igihugu cy'u Rwanda ni igihugu nizera yuko kitapfa kujya kurenganya umuntu cyangwa se kugira gute birashoboka yuko ashobora kuba atinze wenda mu nzimbohe arimo aragororwa we never know ashobora gutaha itegeko nirimara njyewe nzagira icyo mvuga mbona ubuyobozi ari icyo bwasoye kuko njyewe ndamutse ngiye kuvuga ngo ibi nibi ntarigeze nambara ikanzu ngo njye kuvuga ngo iby'amategeko gusa wenda nzaza hano nzibure nshike mvuga ati titi rwose yari umwana mwiza yarabyinaga yarameze gutya na gutya ariko nshyirimo agakurozi kavuga ko yuko nubwo ibyo bintu yabikoraga nabirebaga ariko nitwararanaga amajoro yiwe ntabwo nayagendagamo ni nk'uko buri muntu wese nyine nawe ubuze imikino y'umuntu ya buri joro none se ubaka kandi ushobora gutandukana hano nkakora fight ugasanga umuntu mumenye nk'itoroshi ugasanga umuntu turarwanye mukubise box mumenye ijisho mu gitondo kumva ati Sky yagiye muri libu yitabye hari ibintu nyine njyewe ndinda ururimi rwanjye maze kuva wavuka Sky tu umaze gucumita abana bagera kuri bangahe nkamva nk'ibibazo utangiye kumbaza ntabwo nyine ahubwo mbaza ngo ukiri umusiribateri wakoze ibingana gute nyine nibyo nanjye nkubwira ni muri uwo mujyo n'ubundi njyewe kugeza amaginga njyewe nta mwana mutoya nigeze nsambana none ndi kukubwira abana mungana cyangwa se urungana njyewe ntago nigeze njyewe nakuze njyewe ndi umuzungu zahe ndi umupeti witigitira iyo nashakaga njyewe kurya akantu naguraga ibici njyewe naguraga indaya zo ku muhanda ubu se wacitse kuri gahunda yo kugura indaya cyangwa uracyakomeza mu gatekacyo narabiretse kuko ubu narashatse nahinduye ubuzima seve y'ubuzima bwanjye bwarahindutse ubu njyewe nitwa diaspora intouchable aka incomparable nyitana itachebo uretse ko nahinduye n'akazina ubundi kwitwa bishop timothy Sky tu Sky tu ari icyegeranyo cyakozwe ariko ngira ngo na gitennyo konti cyane na ngo ni ijana ku ijana ndabyemera ariko icyegeranyo cyakozwe kivuga ko ngo hano iwacu mu Rwanda tureba porno ku kigero cya 29% kuri wowe urabona ari kenshi cyangwa ari gake cyane kenshi urubyiruko rw'ubu ngubu ubwo rwarasaze none hari abo njya mbona ngo bitwa ngo bahodete hari abo njya mbona kuri za Facebook hakunda bari abantu ubundi bapostinga biriya bintu babaye ntago mbise uzi ko hari ibintu njya mbona cyangwa nanjye hari igihe mfungura agasitati nkahita mbona nk'ibintu nanjye nkabona filime ziri gucaho nkabona induru zavuze nkabona rwahuje inkoyoyo ngo urukwavu ngo ruri kugurishwa ye ahubwo uri nkwavu warabise ariko nabo bamenye ko sha bicare bige bamenye ko ribu yaje zo nkwavu reka byihorere yesu n'umwobo bari kubatabuka bari kubasanga sinshaka no kubivugaho gazi yaga mwamunye Sky tu twamuzi kuri Kasuku Media TV nongera kubwira abantu ko Sky tu buriya twatangiye kampeni nka Kasuku Media TV yo kugira ngo dusubize abana ku ishuri cyangwa se icyo bita rentrée scolaire tubasubize ku ishuri ariko baba batishoboye ntabwo ari buri mwana wese kuko ntabwo dufite ubushobozi bw'uko twafasha buri mwana wese tujye twafasha abatishoboye babandi bana ariko no kwishyurira mituweli n'aba bana babyeyi bakiri bato mana uzi ko hari abana babyeyi bakiri batoya bacikirije amashuri bro abo bana nabo mujye mubatekereza abo nabo rero twafashe gahunda imana ikabyaye kakiri gatoya nubwo benda uwagateye inda bamujyanye mu kugororwa ariko ugasanga nyine afite depression yari afite uburyo bwo kuba yakiga akaba umuntu wadanje abo bana nabo bakeneye gutekerezwa yes twafashe gahunda rero yo kugira ngo dutangire tubafashe bamwe tubagurira amakayi ndetse n'ubundi bushobozi tuzagenda tubona tuzagenda nyine tugira gute twungikanya ariko tukagira abo dufasha yego urukumva nicyo kintu wese nagira ngo nkubwire nanakibwira n'abandi bantu badukurikira mbabwira ko twari kumwe na Sky tu kandi ikiganiro cyagenze neza cyane ibintu ngira ngo murabona ko ari bombastic yambaye neza araberewe neza cyane nagira ngo noneho mu gusezera wanze ushimire abakire nka batatu bakuremeye hano tugira ukuntu dushimira abakire batatu bakuremeye kugira ngo bajye bavuga ati umusaza yampaye shout out njye rero buriya mu bakire ba mbere nshimira nashimira Mika Fashion
nanashimira muri ndabirene irene yamaye connection y'abandi bantu bagiye bansupportinga n'umuntu witwa ya Go TV show urebye nabandi banyamakuru muri rusange ba Manibu abanyamakuru kuri radio Rwanda kuri television mana urebye ngiye ubuzima bwanje bushingiye kwitangaza makuru kuva nava mu buzungu zayo ubuzima bwanje aho bwahindukiye nitangaza makuru urebye muri rusange ndebye ubuzima bwanje itangaza makuru niryo ryamindira ubuzima and then nkanabwira abantu ati abantu bamaze iminsi bavuga ngo ziburanshiki yarazimye ariko ubu ngubu nababwira yuko ikijyanye na ziburanshiki namaze kuyizana kuri Oasis TV 1 nica no batangiye bagiye gutangira kubona ziburanshiki kubera ko nasanze uwitwa Discrema n'uwitwa Fata kumavuta hari auditorio line nari narabayo kugenderaho batangira kuyica kubwa inda zabananiye bakanga kuza kuzibura kubera ngo runaka ngo atamutamitse n'undi atamutamitse ibintu babizana mijinyori n'amatiriganya batangira kuzajya bafata ngo igifu cya runaka munimba kitamagije ngo nzakurike ugasanga umwe atangiye kwivugishwa ubugambo ngo kubera ko ngo ngewe ngo runaka ngo yamaye ngo sindi bumuvuge nabi oya ubwo rero ngewe nimba naje kuri Oasis TV 1 nimba uri n'umubosa wo wicaye umenye yuko wansinyisha kontra yawe ukaba ubizi neza yuko hari utuntu ujya ukora tutagenda neza umenye ko njyewe mfite gossip trend nkagira na breaking news nimba wakoze ibintu byiza nzaza mvuga ngo internet yawe imeze neza iri gutwika nimba internet yawe ifite ikibazo menya yuko nabyo amakuru nasanze ku manda nzayavuga niko kuri mana niko bimeze siyo showbiz abantu bakora ndo ntabwo dukeneye ibintu byo kuza usingiza umuntu ngo njyewe ngo nimba turi kumwe aka kanya ngo mvuge ngo we ngo kasuku ngo kuva twicaranye ngo uri umwana mwiza nzavuga ibyiza byawe mvuge nk'ubu ngubu wakoze ikintu cyiza nk'iyo campaign wakoze ni nziza ariko ni numva ubundi buntu bwawe bw'ubutiriganya buri ku muhanda umva sha nako kanya nzakuzibura niko bimeze yes abadukurikira rero kuri Kasuku Media TV mwakoze cyane ko mwabanye natwe ndetse n'umugabo bita Sky 2 wa bagaye yes mukore subscribe cyangwa mururere.